ziba kwizera Yesu TV amahoro y'Imana nabe muri mwebwe ndagira ngo tuganire amagambo y'Imana yanditse mu gitabo cyo kubara ibice bya 25 umurongo wawo wa gatandatu turashyitsa ku murongo wawo wa 10 na rimwe hanyuma dusenge aya magambo ari mu gitabo cyo kubara aravuga umwe mu Bisiraheli arazazanira bene wabo mu Midiyani mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisirayeli barira ku muryango w'ihema ry'ibonaniro Feniyasi mwene Eliyezeri wa Aroni umutambyi abibonye ahaguruka hagati mu iteraniro yenda icumu akururira uwo mu Isirayeli mu ihema abahinguranya bombi uwo mu Isirayeli n'uwo mugore rimufata mu nda ye mugiga ishira ubwo mu Bisiraheli abishwe na mugigiyo bari inzove ebyiri n'ibihumbi bine icumi aravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati Feniyasi mwene Eliyezeri wa Aroni umutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku Bisiraheli kuko yafuhiye ifuhe ryanjye muri bo agatuma ntarimbuza Abisiraheli iryo fuhe ryanjye mwakire neza ijambo ry'Imana bakundwa abakristo bene data nshimiye Imana ku bantu bose bankurikiye Imana ibaho umugisha nejejwe n'Imana ku bantu bamaze iminsi dukorana umurimo w'Imana kuri Kwizera Yesu TV ndabashimiye Imana ibaho umugisha iyo mvuze ngo dukorana umurimo w'Imana bashatse gusobanura ko ndi umwigisha namwe mukaba mukurikira ijambo rero iyo umuntu adafite abantu bamutega amatwi nabwo imyigishirize iba ntayo ariko nshimiye Imana iyo mbonye amakomantari bimunyereka ko turi kumwe Imana ibaho umugisha sindamenya amazina yanyu ariko ndabizara abantu b'imbere bahita bankurikira bakandika bakambwira bati turafashijwe Imana ibaho umugisha mwinshi uyu munsi rero nabateguriye ijambo nishaka ko tuganiraho ryitwa kugira ishyaka ry'umurimo w'Imana Imana ikagira ikikora kugira ishyaka ry'ibyiza Imana ikagira ikintu ikora kuko iyo mvuze ngo ishyaka ry'ibyiza haba hari n'abantu bagira ishyaka ry'ibibi ariko ndabasabira Imana kugira ngo Imana iguhe imbaraga zo kugira ishyaka ry'umurimo w'Imana Imana yacu nihabwe icyubahiro Bibiliya iratubwiye ngo Abisiraheli ngo bari batewe na mugiga ndagira ngo nsubire inyuma gatoya tuvugane ikintu cyari cyazanye mugiga mu Bisiraheli niki cyari cyatumye Imana iteza Abisiraheli mugiga ndabibutsa ko iyi mugiga itari yazanywe n'abadayimoni iyi mugiga ntago yari indwara iturutse kwa Satani iyi mugiga ntago ari Satani wari wayiteje akubwiye iyi mugiga ngo yari yatewe nuko Abisiraheli bari bitandukanije n'Imana Bibiliya iravuga ngo igihe kimwe Imana ihamagara Mose ku musozi Imana ihamagara Mose ku musozi ko hari ukugira ngo imuhe amategeko ndetse imubwire n'amateka y'ibintu Abisiraheli bazagenderaho Bibiliya iravuga ngo nuko ngo bakimara kumenyana n'Imana Imana imuhaye amategeko ngo Mose atinze gato asanga Abisiraheli baremye ibigirwamana ngo kurema ibigirwamana kwa Abisiraheli gutera Imana gufuha bene data bakundwa musomye neza Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ni Imana ifuha niko yanditse mu gitabo cyo gutegeka ni Imana ifuha itagira indi Imana bibangikanywa ntishaka ko hari n'indi Imana wita amazina yitwa ubumana haleluya kuko Imana ugayifite ubudahangarwa ntago ntagari ngombwa ko hari izindi Imana urema mu mutima wawe Bibiliya rero iravuga ngo Abisiraheli babonye Mose atinze ngo biremere izindi mana ngo nibwo bafasha abantu bamwe bari bafite amaherena abandi bafite amashenete abandi bafite ibintu bikomeye ngo by'ibikomo ngo bigikoze muri zahabu ngo barabiyaza babiremamo ikigirwamana cy'inka ngo batangira kuramya Imana yitwa inka Imana irababara haleluya Imana ngo igira ifuhe rikomeye ngo ishaka kurimbuza Abisiraheli mugiga Bibiliya ivuga ngo ni Imana yabateje mugiga yemwe ngo iyo mugiga iraza nago mugiga karakantu koroheje mugiga yari indwara ikomeye ngo yafataga umuntu agahita apfa nta kumuramira nta kumuvuza nta kintu na kimwe cyo kumuhembuza kuko uburakari bw'Imana bene data ndagusabira kugira ngo Uwiteka azakurinde kukongerezwa uburakari bwe kuko uburakari bw'Uwiteka iyo bugukongerejwe ntugira kivura ntugira kivugira ntugira ukuvuganira ntabwo ugira aho wivuriza kuko iteje amapfa ari iguteje gupfa nta muntu wazura urwo rupfu baho nuko ngo Abisiraheli barapfa benshi cyane Bibiliya yatubwiye ngo inzovu ibihumbi bibiri ngo hafi ngo n'ibihumbi bine ngo bari bamaze gupfa bazira iyo mugiga yatejwe n'Imana kubera uburakari Imana yarakariye Abisiraheli bazira kurema indi mana Imana yacu niturengere haleluya ngo icyo gihe rero ngo Abisiraheli bamaze gufatwa na mugiga Bibiliya ivuga ngo abantu bamwe barimo bapfa ngo iteraniro rimwe ririmo Mose ndetse n'abandi Abisiraheli bakeya ngo bajya mu
ihema ry'ibonaniro ni gake cyane ubona ibyago n'amakuba byaje ku bantu bagahungira ku mana abenshi cyane barushaho gusayisha ariko abantu bazi imana yabo imana ihabwa icyubahiro jambo riravuga ngo bazakomera kandi nibamara gukomera bakora iby'ubutwari haleluya nange nsabiye abantu bose bari mu byago abagoswe n'indwara n'ibyuririzi n'ibyorezo ndabingingira ko murgana ku mana kuko mu ihema ry'ibonaniro harimo gukira mu ihema ry'ibonaniro harimo kongera kugarura ubuzima mu ihema ry'ibonaniro habamo amagambo y'ibyiringiro mu ihema ry'ibonaniro harimo insinzi haleluya ndashimira imana ngo Musa abisiraheli bamwe ngo bajya mu ihema ry'ibonaniro bibiliya ivuze iki aho dusomye haravuga ngo abisiraheli bari mu ihema ry'ibonaniro ngo bagiye kubona babona umwisiraheli nyakuri umwisiraheli wakebwe umwisiraheli wakijijwe umwisiraheli uzi imana umwisiraheli uzi ubusobanuro bw'imana umwisiraheli uzi gutinya imana icyo ari cyo umwisiraheli wamenye ubuntu bwo kugirirwa ubuntu umwisiraheli wamenye imbabazi Yesu agira ngo aratinyuka azana mu midiyani kazi mu maso ya Mose bibiliya nikitubwiye ngo arangije ngamuzana mu ihema ry'ibonaniro ngo amujyana ku gatuti reka mbabwire bene data tugeze mu bihe bikomeye tugeze mu bihe bya nyuma abantu barinjira n'ibyaha mu murimo abantu barinjira n'ibyaha ku matitire bafite usanga abantu n'abashumba cyangwa n'ababishop ariko bafite ibyaha binjirana mu murimo w'Imana ngo ibyo byaha uwo mwisiraheli yinjiranye ngo aragenda sambaniriza mu midiyani kazi nibyari byemeye ko azana umunyamahanga mu Bisiraheli none nibyari binemeye gusambanira hera nubwo no gusambana ubwabyo bitari byemewe ariko none gusambanira hera cyane nabyo ntibyari byemewe ariko ngo akora ikosa ryo kwinjira ngo aragenda sambanira ku ruhimbi bibiri yivuga iki iravuga ngo muri iryo teraniro ryaje kuririra mu ihema haleluya ntago bari barimo gusirimba ntago bari baje mu ihema gusenga cyangwa kugira ngo baririmbe nahubwo ngo bari barimo barira kubera ibintu biri kuba kubera mu gigiri kwicaba ngo abantu bamwe na bamwe bari bahungiye mu ihema ndagusabira guhungira mu ihema haleluya ndagusabira mu ihema ry'ibonaniro ihema simvuze urusengero ntabwo mvuze inyubako ahubwo hungira muri Kristo Yesu hungira amahoro ari hungira insinzi iri hungira ahantu hari ubudahangarwa imana yacu nishimwe haleluya ngo nuko ngo abo bantu bicaye aho ngaho ngo babone uwo mu midiyani ngo nuwo mwisirere bari gusambanira hera imbere ya Mose niko twasomye bibiri yivuga iki iravuga ngo mu gihe bari barimo basambana ngo mu gihe bari barimo bakora ibyo byaha byangwa n'amaso y'Uwiteka ngo babirimo ngo bikomeye cyane ngo aho hafi hari umugabo ngo witwa Feniyasi reka mbabwire kuri Feniyasi gatoya uyu mwana w'umuhungu witwa Feniyasi ntabwo yigeze mu mutambyi unyumve neza kandi nanubwo yari yigeze atamba na rimwe ahubwo bibiri ivuga ko yavukaga mu bwoko bw'abatambyi kuko yari uwo mu muryango wo kwa Aroni ngo arahagurukana n'umujinya ngo yitegereje ibiri kubera hera Imana ikeneye umuntu uhagarara mu cyuho Imana ikeneye umuntu uvuga ukuri Imana ikeneye umuntu uhamya Kristo Imana ikeneye abantu bamamaza ubutumwa haleluya Imana ikeneye abantu bavuga imbabazi n'imbaraga za Yesu haleluya Imana ikeneye abantu bahamamaza gukomera kw'Imana ngo arahaguruka n'umujinya ngo ahita agenda afata inkota ngo ayijombuwe mu midiyani n'uwo mwisiraheli imbere y'amaso ya Mose umva uko bibiri yivuze jambo riratubwiye ngo nuko Imana ihamagara Mose ku murongo wa 11 yavuga ngo Mose we ngo nebu ngo Feniyasi mwene Eliyezeri ngo kwa Aroni ngatumye uburakari bwanjye bushira ndakwingingira Imana kugira ngo gukorera Imana kwawe gutuma uburakari bw'Imana bushira ndakwingingira Imana kugira ngo kwamamaza Yesu kwawe bituma uburakari bw'Imana bushira ngo atuma uburakari bwanjye bushira ngo kuko yarakariye ngo ifuhe ryanjye muri bo ngagatuma Abisiraheli batarimbura amina Imana ishimwe ngo yatumye Abisiraheli batarimbura yatumye Abisiraheli batarimbuka kubwo ifuhe yafushye kubwo guhagararira Imana kubwo kuba mu mwanya mwiza n'Imana kubwo gutsinda ngo kubwo guhagarara kabura n'Imana kubwo gukubita hasi cyaha ngo byatumye ifuhe ry'Imana rishira Imana yacu niyabwa icyubahiro nagira ngo dusenga n'Imana muri aka kanya ntago nzi neza aho uhagaze ntago nzi ishya kugira mu murimo byatuma abandi bahindukira bagakizwa ntago nzi ukuri kwamamaza Kristo byatuma abandi bahindukira bagakizwa ntago nzi ukuri kuvuga neza Imana byatuma abandi bahindukira bagakizwa ese mu kazi ukora uhagaze ute ese abo mukorana bakuvuga bate Imana iturengere birakwiye ko duhagarara tugahagarara mu mwanya mwiza ngo hatume ifuhe ry'Imana rirangira byatuma ifuhe ry'Imana rishira ku buzima bwacu byatuma ifuhe ry'Imana riva mu miryango yacu byatuma ifuhe ry'Imana riva ku bana bacu byatuma ifuhe ry'Imana riva mu kazi dukoramo Imana iturengere ni igiki wahagararamo n'ubuhe bushobozi wahagurukana
satana gatuma imana ihagarika ifuge ku isi yose igahagarika icyorezo igahagarika indwara igahagarika covid ni igiki wakora cyatuma uburakari bw'imana bushira ku Isiraheli imana niturengere tado bst dotai ntabwo nzi umwanya uhagazemo ariko ibihe byo gusenga byongere ongera wegera imana kuruta uko wayegeraga ongera uhagarare mu kuri no mu mwuka sobanura iby'imana nk'uwabyize ongera uvuga amateka ya Kristo reka kuvuga ku bantu ahubwo vuga ku mana reka kuvuga ku byiringiro byawe ahubwo vuga ku byiringiro Kristo yaguhaye imana yacu nihabwe icyubahiro reka gukanga abantu ku bwa confidence reka gukanga abantu ku bwa titre ufite ahubwo vuga ku mana ivuga bikaba byategeka bigakomera vuga ibyiringiro byakuraho abantu mugiga uyu munsi yarabafite mugiga y'uburwayi uyu munsi yarabafite mugiga y'ubukene uyu munsi yarabarembye ku bwa mugiga y'inzara uyu munsi yarabafite mugiga y'ubushomeri uyu munsi yarabafite mugiga itandukanye ariko ndashimira imana twizeye yuko ikiza mugiga ntago nzi mugiga yakwadutseho hariwo mugiga yo kubengwa hariwo mugiga rwose y'intambara zidashira hariwo mugiga rwose yo kubura ubwenge hariwo mugiga ituma abantu badatera imbere kuko ikintu cyose kitwa mugiga gishobora gutuma umuntu adatera imbere gishobora gutuma umuntu agagara akaguma hasi neguke ntiyaguke ariko mu ijuru hari imana ikiza mugiga imana ishobora gushira uburakari ndabatangariza ko mugiga zose zitava kuri satani hari na mugiga imana irekura kubw'uko yarakaye imana iturengere imana itubabarire ntago nzi yuri kurwana nayo ariko birashoboka ko nawe waba ufite mugiga ariko tugiye gusenga imana kandi imana ikurengere igutabarira aho uhagaze igutabarira aho wicaye igutabarire mu rugo rwawe igutabarire mu ntambara urimo igutabarira aho uri kurwanira Yesu akurengere kandi ahagarare ku ishyaka ryawe agira icyo akora mana turagushimiye lelati tandonema herebirita enegire Yesu mwene Dawide enita sibini mora letaya bi ekotando ndasengera abantu bose bafite mugiga manu wakize mugiga manu ohore umve guhenda henda kwacu umve kwinginga tukwinginze ugira ubuntu n'imbabazi wongera utugarukeho udukize mugiga mugiga yo mu bwenge mugiga yo mu buzima mugiga yo mu ntekerezo mugiga yo mu magambo tuvuga mugiga yo gutasidibo mugiga y'inzangano mugiga yo gusebanya yewe witeka nyiringabo ukiza abantu bawe mugiga kandi wongera utugarukeho twambara imbaraga duhagarare nk'abaneshi kandi nk'abatsinzi ku bwa Kristo Yesu Kristo ku bwa maraso amenye ku musaraba atugaragareho nk'insinzi kandi twumva amahoro muri twebwe ku bw'imbabazi watugiriye z'igihe kirekire urakoze kuko Imana itabasha kubeshya urakoze kuko Imana ikora byose izina ryawe ni ryubahwe ubwami bwawe nibuze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turakoze Amina. Yesu abaha umugisha. Shalom, shalom. Nimero yanjye ya telefone ni 0783 4999 59. 0783 4999 59. Ukeneye ko dukomeza kwinginga Imana tukaganira. Yesu aguhana umugisha nanjye. Amen. Shalom.